Ikinamico. Mwiriwe yemwe abahano, yemwe abahano, mwiriweho. Mbese wiriwe? Mwiriweho. Yego. Takata nashuhuje mburunyikiriza, mwari muhuze? Twari duhuze. Wereze Nyakwe muri hamwiriweho. Mwiriwe. Yego. Amakuru y'iyi minsi ko tudaherukanye? Yewe, amakuru ni meza. Komera. Maze rero muri hano nayo gusa naho ndagiye gutira imfizi. Yego. Hari amagambo nagushakiraga. Araba ari mahire. Ni mahire uretse ko muri minsi nagize ibizazane hanike kabazangiza ikabura izuba. Wahora n'icyo kwa rwa twese. Yewe, aya byago bintabura ibindi. Naciye n'agatoki kanye ngira ngo nzakuremo udufaranga nihere umuhinza nteturure, none karatemye. Yo, uzi ko ari gushije. Nashobewe ahubwo rwose niho hari udufaranga wandusha wanguriza rwose. Erega burya udufaranga. Agafaranga ni ihembe ry'imbwa. Yewe muri hano we gitangaza. Niko se wa mugabo yakuruhije. Uko ubyifuza we nkawe wumva wakenera nkangahe? Umva, njye nkurikije ubukene mfite amafaranga nifuza sinayabona, ariko mboneye byibuze nk'2000 wabungana rukaza bwabona wambyaye, kandi nanjye sinzagutetereza kuko waba nkuyahaga. Yewe sinakubeshya rwose. Iyo nakubonera makeya. Gusa ntiwabumbyaye. Kandi ariko ni ko ari wowe nyine. Ahundi amafaranga biraruhije. Wahora nijya ubizi. Kankurebere ko yewe akiranga 1000. Nyine nari mfite imbere n'inyuma. Cyangwa ntunkoreye urakoze rwose ni impamo. Ngize Imana ni impamo. Ndajyana aha nayo rwose, nayo nzi ko ari bungirire akamaro. Ese ko ariyo yayo ko iby'amafaranga bikunda kuzamo ingorane. Sibyo ko wenyine mpara nkwizera, urumva urebye uzayampa nka ryari? Wumva rwose muri hano nta kibazo aho ngaho. Dore sizeni yaratangiye. Ndabibona nawe. Uretse kuza ko nta kazuba. Aho nzagushakira vuba da. Ngende n'ubundi nsanzwe nkwizera. Kandi iyo mbonye naho nagusha nahita nyaguha rwose. Ntabwo wundi tujyana nzi yuko uzabintunganyiriza. Ese nigeze ngwemukira? Nanjye hari imyenda mfite nshaka kwikuraho nyine nuko mbaye nkubabaye nyine kuko nawe ufite ibyihutirwa. Humura rwose ibyo byose kuko kwezi turimo ntigushira ntaguhaye. Ni impamo. Urakoze rwose. Ahasigaye reka njye gushaka umuhinzi naho usigaye mu duka hatwawe. Ngaho gerageza. Rwose urakoze rwose ndagushimiye ni impamo. Ugize neza nawe. Ngaho rwose wirirwe ni impamo nzagushimira. Amafaranga ndabonye reka nyarukire mu kabari maze mbaze muhe agacupa kamwe. Sakene zabyara ikindi. Agengo. Ebisisiranya banyingira. Mwiriwe nyababiri we. Kamera rusisibiranye we. Ye. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Ese kuganya inzazira ntawaguherekeza ra? Ye, oya ni impamo da. Reka nta kajyamo. Kandi ngo kwari wowe imifuka iruzuye. Rwose ergo nyababiri we rwose nawe urashaka. Wambwe nkaguherekeza ko nabwiriwe ra. Ni impamo yahigaga yahijanja. Hanyuma iyo ntambwe yawe iri kubusa. Rwose uratenganije ni impamo yego. Igendere nahejo kuko ngukeneye cyane. Hey, ndagukeneye rwose ejo nzakuzinduka. Ye, tuzaba tubonana ubwo nahejo. Ubwire ngufitiye amagambo kandi andi ankomereye cyane rwose. Ye, ngaho. Komera ye. Nanjye ndihuse. Yego. Ye. Ahire kuronka. Ndaronka se ndabizi ugira ngo. Ariko rero nuko. Amenga data. Se bari abantu kubatenda ukabara abantu babonye urwago ruyoshyera. Kanje kurebara. Ese sha giwambanje ko nanjye mfite ayanjye. Mwakiriwe mukagira imana. Amereza aranumva urwagwa. Ubundi nakwimaga ngo mpende. Urumva ukuntu rumeze? Aho mbikenge. Mbega urwagwa n'urwagwara? Kanumve. N'urwagwa. Yewe sha, yewe wowe upima. Mpereza amacupa atatu aho ngaho. Atatu. N'abariya bagabo ubaha abiri. Bariya? Rwanda abiri. Ndasakiwe uyu munsi. Natwe ntutwibagirwe. Babaha rimwe namwe. Ese gihe wampayera. Ndasakiwe tu. Umva yari wayihishije. Nuko nuko. Oya we sinjya amenya aho nywera. Umukungu yari wayihishije cyane. Njya rata. Asomereho. Nuko Ahubwo uze twicarane. Uyu munsi ahubwo uyu munsi ndaryiriza. Wandicarana n'umugabo. Ndaryiriza. No dusanzwe dusangira cyane. Koherereza nta kibazo. Oya, sirabahaye se kandi. Uyu munsi ndaryiriza. Wanyibutse ko nanjye najya nkwibuka rwose. Ariko rero wowe ntabwo ujya ukunda gusengera niyo wabonye sinzi ahantu ujya wowe. Ariko rwose wamugoye ejo sinagushatse nkakubura. Wampuriye he? Ejo sinaguhize mu bubari bwose bw'inaha nkakubura. Ejo ntabwo wanshatse nari ndaha. Umugabo natanga ni kaha muheto. Koko? N'impamo y'Imana. Yaragushatse koko. Yarashatse? Ntabwo akubesha. Basi ngaho nibaguhe rimwe. Nuko uramukoreye ahubwo buriya. Yewe wowe upima. Ndakumva. Ufite urwagwa rungana iki? Ruracyari ariko yewe. Uramenye. Urusigaye rwose n'urwanjye. N'urwanjye do. Ntureba? Dusengera. Dore iyi note ntivunje. Inote ntivunje ni wowe uri buyivunje uramenye. Uravunguraho na rimwe tukavumbara. Yose nayanjye. Arindwi. Yewe mumpere ongera umpere uriya amacupa abiri di. Uriya wo hirya. Natwe gutuzanira ndane. Mwakire. Murakoze. Oya nangerega amafaranga nanjye yashize. Rwashizemo rwose. Semwe ntimusomaho. Amacupa nasigaye nayanjye. Mpereza. Hanyuma uzane n'utundi tune. Hanyuma uze mpite nkwishyura. Uramugabo aho yatomboye. Ndashaka inama wampaye. Kemwe cyambona amafaranga. Ariko rusisibira. Ubundi kutajya gusengera bigeze aha ngaho mu macupa angana kuriya ukajya gusengera atatu n'atanu. Ndasengera. Uyu munsi rwose turahaga. Turahaga pe. Ndasengera uretse mwebwe iyo mwabonye amafaranga umuntu atamenya aho munywera. Aba ntabwo dukunda kuyatsimbararaho natwe. Ngwino se nkwishyura amafaranga yawe. Muragiye mbese? Nkwishyura amafaranga ndumva. Urakoze rwose. Ntabwo rumaze no kugera. Niba twongeraga tukabona kandi ejo kameze nk'aka ngaka. Ndabagarurira angahe? Baboye. Irarutano. Iratashye irataye. Wagukoze n'impamo. Ayo urusibira zapfa. Urusibira ntabwo zapfa yewe urusibira ntacyo zaba. Zapfa rwashe. Urusibira ruriya musheza ahubwo n'ibiribwa amafaranga ye nzamukarabye yewe urusibiranya tahavube tu. Rubirata! Rubirata ukabere ku mutwe Rubirata iyi nzu Rubirata iyi nzu ni iyanjye ibyo wibakiye ubwanjye yewe urusibiranya. Icyo gihuru cy'inzu mba ndi wenyine. Rubirata rurakingura inzu urugi ndarumena. N'abajura nzumva bakinguye. Urugi ndarumena Rubirata. Nawe se buri joro ninde wasinze ni we. Ninde urara ugenda ijoro ni we. Ninde urara utukana ni we. Bagenzi banjye we. Rubirata. Nijoro ryanga rwose. Rubirata wowe. Abandi bagabo nicyo gihe bazira koko. Wowe Rubirata ubwo wanjye nagushatse ingurira. Injira. Barakubarye uri he? Yuko. Ariko mwakabyara mwe rwose ubu ndaza kugirana. Iryo tara ubwo ryashije ritari riteretse ku meza. Uretse umugore w'umunyarwanda wowe gushyira ibintu mu nzira itara. Ubisinduye ritari ahagaragara. Mu nzira wayishyize shyira kure iri hariya. Yewe ubusinzi bwawe burandambiye rwose. Ubu koko turarara mu kizima ko nta n'ikibiriti ufite. Ni wowe wa mugore wasize. Yewe nta na peteroli nibura ngo ujana akatadobo. Kubwiye kandi iyo ureba ndabona wowe wasize wowe. Muyinywera se ngo uzibuke nibura kugura ka peteroli. Ndabaze nayangiye nanjye nzanywera amafaranga yanjye yagweze amafaranga yanjye. Bagenzi banjye we nararushye koko. Nzanywera amafaranga yanjye nzapfa waje. Ntabwo numva ukuntu nzagera nararushye. Ninjye waje kuruhira hano koko. Wowe urubirata wowe washatse wowe umenye ko ufite umugabo mwiza. Ntabwo kujya gucurama ku buriri dore ndinaniwe. Abukayira ave. Mbana mbarira mbaniriwe nduhira. Ndebe ko naruhuka niwo nkundi. Ubwo ubu rero kwiryamira. Hano mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutseho neza. Mwaramutse. Komera waramutse Rumina. Waramutse nyawe. Waramutseho neza. Waramutse neza. Ni amahoro se? Nyoya ni amahoro rwose. Nuko nagira ngo ntasanga mwagiye guhinga muri ya mirima yanyu ya kure iri imageregere. Ni kuko nifuzaga biwawe cyane. Namushakaga rwose. Aha, mbega n'uyu munsi ugira ngo turanajyayo. Nabonye twabyukanye intege nke. Eko sarakanguka ko numva ari munini. Yewe ra. Yewe. Ariko yewe kanguka. Ukonjaka wiki kumirika nk'uko umuntu asinzira nk'uwapfuye. Kanguka ariko. Denda mukangura kongera kwisubizaho ikiringiti. Kanguka ariko. Yewe kanguka hari ugushaka. Ariko ni ibiki uyu mugore rwose? Dore hanze hari ugushaka. Yewe kanguka dore ni munywanyi wawe Nyababiri ugushaka. Ni Nyababiri? Kandi ngo ntashobora kugenda mutabonanye. Kanguka. Mbega umutwe. Sugira ngo sina umutwe ye ariko izi inzoga harira ntibari bandutse. Narye pe ibyo kujegera simbona amahito z'inzoga nabyaye ibishoboka ngo nziveho. Waramutse Nyababi? Waramutse neza Rusesibira. Yego. Komera. Kandi yabusa n'uwaraye inkera arawaraye bikiye. Akareka wa mwana w'umunyarwanda we. Uraceceka byaba rusara. Aho wanyuze hahuye koko. Ejo rwose sinzabona humanya agacupa. Ariko ceceka. Arekanye. Nyamara ntakubwira ngo nguherekeze ukantera utwatsi. Kugira ngo se gerereze uko biri bugendekere. Ntabwo nzi uko biri bugende. Umutwe rwose ndumva umeze nk'ubikoreye isi. Niyo yose mwaraye mukubitanye nayo. Ceceka. Ndumva ahubwo ingoma zidodora wagira ngo wajya ngo bakaraza mu birambo njya numva. Ndabona ejo warahembutse rwose. Nyamara yewe niribaho rwose nta nayariba. Sinzi rwose ubona ari na jya nagize Imana ahubwo aho. Sinzi rwose ubona ahuye nawe ariko kugira ngo zari inzoga. Yarampanije pe. Kikubwira inti nguherekeze utereka da. Niba mo ntabwo nzi najye ko bugendekere rwose. Ubwo wawe harimo yewe reka nkubwire icyangenzaga kuko ngifite urugendo. Bahaze dore wanjye mpafite akanyana. Mfite akanyana rwose kakiri gati kimasa kirirwe cyurira. Koko se kandi rwose ntikarakura. Nagira ngo rwose ukuntu wabigenza umukandagiriye. Ndumva nta kibazo. Ni rwose ukamfatiye mu minsi mike igiterane ni cyiza. Icyo gitindi cy'ikimasa nzagiteza inoti. Rwose ni ukukamfatira iminsi mike gusa igiterane ni cyiza kiriya kimasa kiriya gitindi cy'ikimasa ntikizarara. Ni ukugiteza inoti pe. Ibyo rwose genda ndabona nta kibazo kirimo. Waba umbyaye rwose wabungiriye neza. Mbese ubu ntusanzwe uri umuvandimwe? Ukabona nkibonera n'agafumbire. Maze rero erega n'ubundi ifumbire y'ubudawe irakomeye ntugire ngo niba nta kandi kanyana wari ufite niba nta kandi gatungo wari ufite hano. Wa nibyo rwose. Ahubwo na wa munyazi wanjye ntirirwa azerera dore ko yanze ishuri maze azajya yihagararaho. Reka ngenda ahubwo kubinyemerera ejo ndazinduka kare kare nkazanye. Singira ngo ejo rwose nzaza kare kare mbese ni nko muri aya masaha. Ubu nta kibazo. Hasigaye wenda nimva muri icyo giterane nzakuburira rimwe ry'akabiyeri maze tukica akanyota. Maze rero reka ngende. Ubwo naheje mu gitondo nzaza kare kare. Maze wirirwe Rumina. Yewe wirirwe. Naheje mu gitondo ndarize. Yewe nsohoreza ari muhira. No gusa. Yego. Gusara yewe. Ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radiyo ndetse na Mobi Charger ituma usharije amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 2345 ku buntu uhabwe ibisobanuro. Umurasire mwiza, ubuzima buhebuje. Yemwe bantu mwaramutse. Ye Ye mwaramutse. Uzanyanya nase? Komera Rusisi, biraramutseho. Waramutse? Mwaramutseho neza. Waramutse nyababi. Amakuru. Ni meza. Mwabonye bucya. Komera. Niko ye. Ini yanya uzikora iki ya mbere koko? Oh, ubundi rega ndaragira. Ubundi ndaragira nuko ari kiriya kimasa cyayihangiraga naho ubundi nanjye. Ishi ntabangira rurenganganizi yasatiriye umusare kamutesha umusomyi. Komera. Ubwato bukabusatuza urwara. Rutebeza mbuga igataha i Kigali. Aya. Isha. Uzi ko ntarenze ko uzi kuvuga inka koko bigezeho. Mbuzwa n'iki? Oh, nararagenda. Nagira ngo uri umushagaga none sanze uri intore pe. Ndiko ntabwo se yica. Oya rwose ntabwo yica inyana yanjye iritonda mbese ni nkuko wayivuze. Ni ndatwa pe. Enda sha enda senyabuza. Senyabuzana. Yerega ntawe uhari, hari aho mutumye. Ngaho rero yijyana hepfo y'urugo ibirishiriza. Naza kuzahura ba umubwira yihagarare ariko uramenye umubwire yekuza ko nawe mukecuru nta wakira induru ye. Ariko ni inyana. Ariko ubu ntiyica. Humura rwose igwa neza. Ni ndatwa nkuko Rusisibiranya yiririmbye. Ndetse ahubwo nta nubwo igikoma isazi rwose. Igira imico myiza kure. Inyana ni impamo. Yewe aho wari waragiye. Erega ubundi amatungo yanjye nyitaho. Mbese dawe muri iki gihe utitaye ku matungo yawe wavana yagafunga. Ihumure nanjye rero ntabwo izazongwa. Ubonye se urwuri kandi? Oya urwuri rwo ndabona urufite rwose. Tere niya shingiro hakurya iriya. Iriya. Hariya mbona. Nayo ni iyanjye. Gusa uravuga ikizajya yisanzura. Yewe imirimo barakunze reka sinakubwiye nuko ujya ukanyatera. N'amazi y'inaha ngaha ni meza. Uzaba wirebera ahubwo. Erega nanjye humura sinzagutererana. Ari umunyu ntuzabura, urwuri rwura rufite. Mbese nakubwira iki mwana wa mama, reka ahubwo nkubise wikomereze turimo twawe nigendere. Nanjye nimpa ngaho ugenda. Kare nkubwiye kutazangaya. Komera rwose. Nzakuragira rwose. Humura kandi nanjye nzagushimira. Maze rero ubeho. Bite byanafa. Komera Rusisibira. Neza. Yego. Usiko ntabushatse. Wanshatse se? Siko ntagira imana ngo mbone rutinduka kundangira hano ntari kukubona. Rutinduka se yamunye byari corona y'inkizo. Wabaje ukambanza ariko. Wabarutse ngo. Nagushatse nakubuze rwose. Be niyo nkiza rwose. Nkana ko ntakimeho n'umusa. Ayo menya wari utari wanayemwaho koko. Nishwe rwose niyo nkiza. Aho ni rutinduka kundangira. Ko nurwo rwaryoshye. Somaho bakuzanira iryawe. Zana sha. Ariko se ubu ni amahoro? Amahoro ra? Naje kubwira ibyo wa murimo wambazaga. Murima? Umva ijambo ryiza ahubwo. Nshakira amafaranga. Aho undi murima ndawizeye. Wa mukaboye rwose. Iyatisha ryari rimaze kundembya. Rwazo umuntu ufite umurima w'umuhigi ukuntu avuga. Naguhora bancunaguza abanyaka icyataburima. Ingene njya nkora zivanze n'imvune n'umuruho w'isarura wa mugabo we Rusisibiranya. Akira. Nyihera. Ariko se nangahe mbere yo kujya kureba ko hari nubwo naba ntayafite. Sibyo ngo ndaguca menshi. Makeya da. Ariko ibyo kugaya byo ntabyo kuko ndabukeneye cyane. Ukeneye pe. Udakeneye umurima ninde? Yangeyeho birakabije. Ahubwo Hari ni nawe umurima. nizeye ko utampabi kuko ntacyo hamarira ari habi. Ni umurima. Nabona amafaranga ubuce ni 20 gusa. 20? Ukayampa nanjye nkimara ubukene da. Ndabanza mparebe. Niwiburira ntukeke ko ntashaka kugurira da. Ni umurima. Ndabukurira kuri urwo rukwegamano njya kuyareba. Ngaho nyaruka. Ndaje rwose none hanyazanye. Ntutinde rwose. Ariko ndazana n'abagabo bakudukiranura mbere yo gushinga imbago. Kurasana n'abagabo. Uramenye ntunze n'abagabo kunteza amahane. Urabyumve nabyo. Kubera iki? Ntuzi ko akarima k'ubungu abantu ari babyigiramo kugira ngo bitazagera kuri komine bagacibwa ibihano. Niyo byageze se? Dore. Minisitiri w'ubuhinzi adatanze uburenganzira kandi bikaba byagombye kunyuzwa kuri burugumesitiri. Minisitiri? Ceceka ariko witera hejuru cyane. Turere. Ariko uretse ko twagize Imana tugasanga nta bamwe bari muri aka kabari. Ntuye akaba ari umwana wagize ngo ibyo bintu ko numva uri kuvugira hejuru. Ceceka ntiwongere kuvuga cyane. Noneho ubwo ariko bimeze. Noneho ubwo ariko bimeze njye ndabona ibyiza ariko najya kuyazana twumvikanira. Tukumvikana nta bagabo ntaki. Abagabo nabo kudutera rwasira tumaze kuhamba yoga bakajya kuturega kwa burugumesitiri ngo twahurije amasambu. Uramenye. Mbese ubundi abagabo n'abiki ko tujya kubivugana nta bari bahari. None se ubu se ntunyizera? Ndakwizera. Hari ubundi buhemu se nigeze nkugirira? Ntabwo. Iyi mpamvu ugenda urazana twumvikana. Erega byanahoze. Ngo ubundi ijambo ni irya babiri. Aho ugenda. Ugenda duhurira hirya hariya kwa Gakwaya. Kwa Gakwaya? Aho duhurira. Umurimo wanjye uri hafi yaho. Genda witinda ahubwo. Ntugire ubibwira kandi. Ndarusigarane. Utagira ubibwira. Ndatebuka. Yereka nanjye ngwice turahurirayo. Ndaje rwose. Yewe wa mugabo unyagiriza ubwatsi bw'inka ngo urahiga. Yewe. Ibyo ni ibiki, ibyo ni ibiki? Mwaramutse Rusesibira. Erega byanafashe. Kutanyatije tukaba tutaraguze umurima uranshakira iki mu isambu? Niko. Uranshakira iki mu isambu? Tuyisenuri. Ntongere kunyicira ubwatsi bw'inka. Ko Rusesibira ibyo ngibyo urabikomeje. Ndabikomeje nyine. Ndabikomeza se uyu murima twaruguze? Narakwatiye se? Ni leta se yaguhaye? Umurima se wabaye wabigenze bite? None se nuwande? Nuwawe? Nuwawe? Nta mafaranga yanjye 20 wariye. Wowe wampaye amafaranga, ufite amafaranga wowe 20? 20? Se urongera kumvuga ndakufuna inkweto. Handitse nihingire. Ngaho ngere ukoze hasi. Ongere ukubite hasi urebe. Urongere ukubite hasi. Ndagapfusha. Urongera ndagutema kandi. Ndagutema ndakakinka. Ndagutema pe. Ntema ndore. Ntema. Ntema. Ubwo usigaye witwaza ibintu. Ntema. Ndagutema. Oya ntema ngaho. Isambu yanjye nibona uyiriye ndapfa ntabyaye uzamenye ko databyaye imbwa. Koko. Rusesibira ndagiye ndetse ndagiye kandi urambona uzambona. Ujyanjye sha ujyanjye. Urampigira ndakubona umwete ujyanjye. Sha nubona isambu yanjye uyiriye ukayiheza uzamenye ko databyaye imbwa. Uzangira ute? Ujyanjye sha. Genda. Genda iyo ugiye rwose. Rusesibira njye. Urakasesibira ngo n'iminsi sha. Genda. Enda fata n'ibisuperi byawe dore n'ibi bikoma byawe jyana. Bijyana nawe bijyana. Twara. Twara ntabyo nkeneye ibi rwose ntabyo muzi wanjye. Eda wa mugabo. Sike. Ndariye usisibira nyaro sinareba iki. Aho ngo uzajya kundega se uzajya kundega nta bagabo nta nyandiko. Ngo se ninde uzamwumva. Cyane. Cyane rwose ndariye ikizabanza umuti. Usisibiranya uranki naho jewe. Abaho bwerekanye gufatamo n'agacupa kamwe benesura wanambugishije cyane. Vanessa gihamye. Nagira ngo mbwirire na papa azitegure azabwire namwe mu nshuti ze ngo bazaza batuzaniye n'inzoga. Ye mwana wa ngo bazaba batuzaniye inzoga? Niko yambwiye kandi ngo babo barabyiteguye. Ego mwana wa Zigaba ngo babo barabyiteguye. Ego mwana ibyo byabaye he? Umuntu tutarabona none ngo azaza tuzana inzoga? Munganye. Yewe mwihisha umuco koko birarangiye. Yewe muzajya mudutura ibintu hejuru ngo ngaho mama ni amajyambere. Niko nuwuhe? Ni wa musore wajyaga akunda kuza kunsura hano. Aha, mbese ugira ngo abasore baza aho bose kugusura niko mbamenya? Ni umwe w'igikara ujya akunda kuza ari kuri Suzuki, umwe ufite na butike hepfo ya segiteri. Ego mutayi wacu, aba mwene nde? Se yitwa Myasiro Pauline. Aha, urungano mawe yarumenye urundi rungano. Yewe cyokora Myasiro we ndamuzi. Yewe ubwo n'umugore we ni Nyirandatwa Tereza. Cyokora ababyeyi uko mbazi ntacyo mbavebaho. Ni abanyangeso nziza ndetse bagira n'urugwiro. Niba n'umuhungu wabo rero ariko yabakurikije, njye ndumva ntacyo nabirwanyaho. Ariko ibyo guhutiraho simbishyigikiye na busa. Umva nawe kera umuntu yagiraga umuranga agateguza mbere y'igihe, ndetse baba mwana bagashyikirana mbere y'uko imiryango iterana. None byose ubu mwarabyirengagije pe. None gusa mwana wanjye uragira ngo koko mbibwire se urabona muturuka he? Uzi ko koko namwe mugiye kujya mudushyira mu makosa koko? Ariko se ko ariko yambwiye, kandi niba ngo bakaba bararangije kubyitegura, ubwo urabona njye nabihinduraho iki? Aha, akubwira iki? Yewe ndapfa kubimubwira. None se ko ari we nyiramategeko, ariko uko aza kubyakira simbizi. Ese ubundi uwo musore urabona hari uko yifashe? None se umuntu ufite butiki uramushima iyo butike uvugaho wenda si umufuroderi? Aba bagira batyo ugasanga ibyinshi babyiba, baharamuka bafashwe ugasanga barasubira mu butinde. Usibye ko wenda igihe umuntu afite icyo gitekerezo kenshi akunda kumuhisha ingeso ze zikaboneka ari uko bamaze kubana. Mbona njyewe uwo musore ashobotse da. Aha, ubundi wamuvuga se nabi da? None se ko n'inzoga zikunda guhemuza benshi mbona batageraho, yinywera ka fanta gusa. Ha, umugabo nicyo niyiziye, buretse uzamumenya mubanye. Cyokora mwana wanjye nanjye nifuza ko byakubera amahire, utageze ngo niba ucyari nk'udiwe boshye umutumba, cyangwa se ukaza kuruhira hano. Naho ubundi byihorere so ndabimubwira. Kandi n'ubundi ntumwa ntikubitwa. Se mwiriwe. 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 Mwiriwe munganye. Yego. Rumina. Kugeza hano mwavuga mu baceceka mwana biki? Reka twivugiraga twiganiriraga. Koko se? Oya murambeshya aho muranzinzitse rwose munzinzitse ikintu. Twiganiriraga gusa. Ntimpamo. Ahubwo akira agatebe uruhuke. Mpambe nicaye da. Ariko rero urambwira. Aho munkinze ikintu rwose. Oya. Imunganye. Jya kugarira iriya nyana. Hanyuma ujye kureba ibyo utunganya mu gikari. Niko koko banagira umunkinzi we namuganya ngirira mena. Yewe tuza. Tuza ndakubwira. Urambwira vuba yewe. Mbwira rwose icyo mwavugaga. Reka nkubwire. Uratinda. Ari amagambo umukobwa wawe yambwiye ngo mugezeho. Yewe. Ngo afite umuhungu umunuganuga. Umunuganuga? Munganye inka? Ndetse ngo mu kwezi gutaha bazaza. Ngo bazaza? Ngo bazaza. Byarakomeye da. Ngo ba mwana bawe bazaza kuzana inzoga. Cyane umuntu utaranabona ngo azazanye inzoga. Nanjye byantangaje, ariko nuko byakira uko biri. None se ko ntawe usubiza umukwe inyuma? Ndumva kujya bikomeye cyane. Koko se? Niba rero ubyemeye, wambwira hakiri kare twadusaka nka twanika. Ndetse hari n'udutoki tw'utunyagara mbona hari inyoni zaba zarasagariye. Yego n'ubwo bazizanira izabo, ariko nibura bagasanga n'impisho zacu. Ariko abagore muri abagore koko. Uravuga amasaka ugeze no mu ntoki. Utarambwira n'uwo muntu wari uzaza kunsaba umugeni. Ndimana se ngo ko ari mu mitima y'abantu no mu bwonko bwabo. Igitangaza. Ariko abagore natwe twakuboneyeho ishyano. None se ubwo se utarinze kuvuga ibyo byose, ko n'ibyo nakubwiraga byari kukubwira uko twabigenza. Umbajije izina ryonyine ntibihagije utihaye abagore. Iryo se warimbwiye? Warimbwiye. Yewe umusore rero sinibuka izina rye, nawe waza kuryibariza umukobwa. Icyo ukora isa n'imyasiro. Irindi niba ari Justine, niba ari Celestine. Nyasiro. Yewe uri uramubona. Uri utuye hariya hakurya hafi yo kwa Yohana Munyandamutse. Yohana kwa Yohana Munyandamutse. Ngo Myasiro. Ndamubona yewe. Bikwiye kuvunika. Ni mwene ntuza uyu nguyu ntuza uyu musaza yose kwitaba Imana Rubaduka yiwe. Ni mwene Rubaduka. Ye no. Naho ngo ni Justine ngo ninde ni Myasiro Pauline. Ni Pauline shenge. Nari nibagiwe ko. Wumva se? Nyamara nyamukobwa yari yamumbwiye. Namazina y'abakecuru. Urumva se? Ndabona nta kibazo kirimo. Icyo nshaka je ni inka. Nta mafaranga cyangwa umugeni n'ubuntu nshaka. Inka niyo nziza nitanga n'agafumbire. Ariko ndarakizera. Ndamuzi. Inkwanza natunze. Jya numva ngo n'urwago rwe n'uruvuna muhito. Nzaba numva azaba yenze icyo gihe. Wenda ubwo arizo ubukwe nukuzajagamwe amazi akanzanira. Baraje se. Muraho ye. Yema kwa Rusisibira. Ye. Muraho. Mbese muraho? Muraho neza. Yego. Nyasi muraho neza. Mukomere. Murarusisira. Yego. Komera. Amahoro. Ni amahoro. Inda kari kumana. Karame. Turi abantu di. Baturegera vuba. Ukomeje. Yewe zanane nguturira. Gahose mutambuke no munzu. Murakoze. Ese abikambere ko badakoma bari hehe? Abikambere barahuze. Barahuze da. Muraho reko. Yemwe muraho. Onende. Muraho. Ndabona ni umusaza ntabwo muzi. Ese muraho Apolina? Erega na Apolina. Yego wiriwe. Mwiriwe. Injira ngwino. Naje. Ngwino. Erega ntutinze wa mwana nani ntumye munyahari munyuranye. Nari nabimenye da. Ingakari agatebe icara. Muraho musaza. Mukomere. Yego. Murakoze. Mwakire murebe. Sirizo baryo kugira ngo ntiryaba kamuye mwaza. Wahora niki? Umperereze nuriya mwazanye waje gutwaje. Kikira kiro. Kikira. Narinze ko ntabasanga imuhira. None ndabona intumwa natumye yaratumitse. Ibyo rwose. Cyakora ubundi ntatinze mu magambo nagira ngo mu makanya mbabwire ibyo uruzinduko rwanjye. Vuga. Kandi nabyo hari ikibazo da uretse banza umpere Apolinari di abasoma nasoma. Yampaye. Nibyo. None icecekere none. None Myasiro ngaho. Kagwa karyoshye kamerika manangu yabana. Myasiro namuhaye ijambo niwe mu makanya. Murakoze Rusisibiranya. Twabagendereye kandi ndabona urugendo rwacu ari ruhire. Kuko twaje twisanga. Kabyare. Impamvu ariko y'uru rugendo rwacu ni imwe gusa. Nuko basaba umugeni. Niba mumutwemereye mwatubwira tugashyitsa agatima mu nda. Mbese amagambo nabwiraga nayo nta yandi. Maze rero nanjye rero Nyasiro urakira. Ariko menya hari akotsi niko kari kubitera. Maze rero Myasiro ndabumva amagambo mugenda yumvise. Kandi ndashimye. Ariko rero abakobwa banjye ni benshi. Hari abasabwe, hari abashyingiwe, yewe ndetse hari n'abazindutse. Muri abo bakobwa banjye mwifuza guwe. Sintinda sinzana ndavuga. Umuhungu wanjye yambwiye ko yashimanye n'umwari wawe witwa Munganyinka. Nuwo nta wundi. Munganyinka. Cyakora uwo mukobwa wanjye koko Munganyinka arahari. Kandi izina ry'umuntu nyine. Uretse nibyo ariko uranyumva Myasiro? Ndabumva. Umwana wanjye aracyari muto. Ntarakura. Baracyari no mu ishuri. Uranyumva? Ndabumva. Ikindi kandi umukobwa wanjye afite banyirakuru. Afite banyirasenge. Afite basaza be yewe ndetse n'abakuru be. Mbese afite umuryango. Cyakora ku bwanjye nubu akiri muto akaba nakiga ese nkimye umugeni. Ndetse n'abavandimwe dore bari hano. Uwo afite inyinyimira yagira icyo abivugaho. Umugeni uramuhawe. Ibyo rwose. Si inkuru ije mu magambo. Ndabasaba ijambo. Kari kumana ngaho. Vuga. Amagambo Myasiro yavuze nayakurikiye. Mwe murasomaho. N'amagambo mushubije ndayumvise. Numvise ko ari amagambo meza. Amagambo Rusisibiranya yavuze rwose ku bwacu. Numvaga ntacyo twahinduraho. Uretse ko umukobwa wacu ari mutumwa. Inka siyibura rwose. Inka siyibura. Ijambo kandi akiri muto. Mwana wanjye uzakomereza. Mwakire musaza. Cyakora ceceka mu bagore mwe. Rusisibiranya ndabashimye. Nibyo koko umukobwa wawe Munganya inka afite umuryango. Nanjye nicyo cyanzinduye. Urambwiye uti ntarakura, uti yewe aracyari no mu ishuri. Ibyo ndabishimye, ariko twabyirukanye kuva kera. Uzi ko ndi umubyeyi nawe ukaba uwo mwana rero nzamwirerera, ariko ubwo tuzanakomeza gufatanya. Ariko se none se azaba ncitse hose aracyari uwanjye nanjye rwose. Nzamurera ugumye urebe undebere ugire inama. Naho iby'umuryango ubwo ngubwo muzabyitegura muntumeho. Mwatumye ku muryango wose wateranye inze bambone, nanjye nifuza kumenyana n'uwo muryango kuko umugeni ni gahuza miryango. Ubwo rero hasigaye ni ukumpa umunsi nkazaza maze uwo muryango wose tukabonana. Uwo munsi se ariko kuko ari uzi ko wifite, jyewe nagwahe umugeni sinamukwimye yewe, ndetse niba unashoboye ugende ugaruke nakwimye umugeni se. Murakoze rwose. Ariko reka nanjye mbake ijambo yewe Rusisibiranya. Ninde wakwima ijambo muri uru rugo Apolina? Amagambo Myasiro yavuze twayumvise. Mu by'ukuri Myasiro turakuzi, nduturutse ikantarange. So na sokuru bariya ababyeyi bawe twarabanye. Nibyo musaza. Amagambo Rusisibiranya yakubwiye ndumva nyakemanga. Dorere urakemanga w'icyo Apolina? Banambuye abana. Reka mbabwire. Ngabivuye numve. Ndumva nyakemanga. Nanjye nguteze amatwi. Dore umwana afite umuryango. Erega ndimuze mwica umuco nyarwanda mwokabyaramo. Nguko byavuzwe afite umuryango. None ugende udushakire inzoga hanyuma udutumeho natwe tuteguze imiryango, mbese bose baze bakubona. Nibyo manambuye abana ndabivuza Apolinari. Oya rero ayo magambo uvuze sinyemeye. Yewe sinshaka kurusha umuvandimwe. Sinshaka kurusha umuvandimwe, nagende yitonde azaze aje. Ariko rwose oya nibyo rwose, nibyo oya nibyo Rusisibiranya, nibyo rwose nabishimye. Nzabatumaho umwana. Nibyo rwose Myasiruye, umwana n'uwanjye nigiye umutegeka. Wowe ugende witegure inzoga z'imiryango uzaza uje sijye ukurushya. Ayo mugabo nera umugabo n'umugabo yavuga n'abugabo bavuga. Ese nkunda kuzarira mu misozi. Oya nibyo nzagutumaho muteguze nze nje nkuzaniye inkwano yawe ni nk'amahembe rwose nyikuzanire n'isi. Nibyo rwose. Nibyo rwose nibyo. Ese ko nitsamuye nawe mwakagira imana mwe. Wabona Rusisibiranya yitwaye ariko twagerana. Umva ko bavuga ngo yariye byinshi yewe sinzi. Yitwaza ngo nta bagabo ngo nta kimaze azambura abantu bo kuri umusozi bose koko yitwaje ngo nta bagabo bahari. Yes. Semwe mwiriwe kwa Rusisibiranya. Mwiriwe ye. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza Rusisibira. Abanyababi. Mukomere. Amakuru. Ngaho turaho. Nibite se kwizinze rutarugiye kwa. Ntabwo naherukaga ino koko. Mvuye ruguru iriya none narinje kureba ko yanyana yamenyereye ikiraro kimeze neza. Inyana? Yanyana. Iyihe nyana? Ya nyana yanjye se ntabwo uyizi? Nyana yawe ngira se jyewe? Ye, ngo nta nyana yanjye ugira? Jyewe kare ushobora kuba wibeshye wenda. Ese ubwo urakomeje? Erega ndabona wihaye kunseka. Ubwo se urakomeje? Ye, ndumva unkinisha, niko ugomba kuba unkinisha. Oya nyababi, oya, mbwira urakomeje ubu. Inyana yanjye ibihogo ntabwo uyizi? Wowe ugira inka harya? Erega noneho ndumva ugiye no kundusha inka. Nta nka yawe nzi. Ubwo se uko wari kundagiza inka mubigenze bite? Umva rero usisibiranye, twe gukomeza kuganira duterana ububyara. Rwose jye nagira nari kureba ya nyana yanjye ko yamenyereye ikiraro, ushobora kujya kuyinyereka. Ibyo ngibyo byo kuyitangira kunseka. Erega barakumbwiye. Nta nyana yawe ntunze. Erega barakumbwiye ngira ngo Nta nyana yawe ntunze wa mugabo, ubu byumva. Umbabarire. Barakumbwiye ngira ngo ni amagambo y'Abanyarwanda. Umbabarire. Kuba impamo. Nta nyana yawe ntunze. Izina rigiye kuba muntu rero. Oya rwose ugomba kumenya. Nyana wayimpaye hari. Ngwino ujye kunyereka inyana yanjye nayo ngibyo utangiye kwikoshesha ngo. Ese ko numva musahinda murapfa iki? Aho ntawe ukuntumye. Inyana yanjye nakuragije. Nta nyana afitanye nawe. Nta nyana yawe wambaye rwose. Oya, inyana yanjye ni ukuyimpa rwose, ntabwo ibyo ngibyo ntibishoboka. Reba ugiye kuzaba rusisibiranye usisibiranye Abanyarwanda bose. Shishikanuza nyine. Yemwe kwa rusisibiranye. Ndakwitabaye. Ndakwitaba. Ugomba kumenya. Ese muri mu bikigo numva musa n'abatongana? Uraho muri hapfuye. Amakuru iki muri hano we? Amakuru yanjye ni meza. Reka. Ba mugabo we. Sinakubwira. Hano hari umugabo yandembeje arambwira amagambo y'amatakaragasi. Ayo nkubwira amatakaragasi nkubaza inyana yanjye wayimpaye se? Nta matakaragasi. Kumva ko nongera kugira icyo nkubwira. Niko umugabo hano agiye kunyobera ye. Yewe reka nanjye kureba ka gafaranga. Ngaho da. Ndangaranye koko. Ngaho da. Ka dufaranga twanye nakugurisha 1000. Ariko ni igitangaza. Nahoze ngira ngo nijye jyenyine, reka nawe yagukarabye rero. Abagabo ntawe banterejera. Mbese amafaranga wampaye ayahe wowe? Oya rwose rusisibiranye. Wowe yampaye wowe muri hano wunduje amafaranga wowe? Amafaranga 1000 nakugurije. Wowe? Yewe nyine. Uramenye. Nawe ni niba uri mu kagambane kimwe na nyababiri ndabisabye. Amafaranga 1000 naguhaye usanze none. Ntumva ko arakatabara. Ntureba ayo mahugu yawe rwose rusisibiranye ugiye kutwigarika, utwaye inka utwara amafaranga none numvise ko ari amafaranga yanjye rwose 1000 ubu ngurayibagiwe n'akanya. Muriha. Muri hano nawe kuko nawe umeze none igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Wantumye umugore. Niba babantereje rwose igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Niba babantereje oyo kigomba kumenya nanjye gukomera byanafa komera ndabiyamye rwose umugabo numvise mwahiteye hejuru n'ibiki. Oya rwose umugabo ameze nabi. Abagabo ngo muri hano nta mafaranga wampaye. Niba ari akagambane mujye kwambura n'abandi. Mujye kwambura n'abandi. Iyo neje ikawa uyu mugabo nanjye ndamuzi usisibiranye. Twaguze 20,000 umumara w'umwabya pe. Inyana yanjye amafaranga ye nashaka amafaranga yanjye. Bose abantu kandi abantu ikintu bashaka rwose. Nyagasani we baramwishe we baramwishe ndagira nti we mwimfakaza mwimvutse amagara mwimuvutse amagara we mu muziranenge nyamuneka rwose nimusigaye mwamunyicira mu maso. Uyu muntu rwose ko tubanye igihe kirekire muramuziza iki ko nta bujura muziho we? Yewe ngaho murwigende mumenye ko muzamuryozwa amaraso mumuvushe. Rubanda rurimenge abategetsi bari maso ibyo mukora rwose bizabagaruka kubona muvusha amaraso rwose uyu muziranenge nta kintu azira koko bizabagaruka. Ndajya kubareka gusa sha aya maraso mumvushije sha namwe muzava ndi sha nimutaba amaraso nzabimbwa. Abantu biharira rwose batazi ko amategeko ariho. Aha sinakubwiye hari bagira ngo nanjye sinyazi. Yego mutayi wacu ariko nanjye nkari kenge data none wanyoye ejo wanyoye waje uri ibyatsi nkabona ayo mafaranga yaburije aho wayakuraga. Yewe nzambarirwe inkuru iragenda ubwo buriya barakubeshyera koko. Ceceka umugore we nawe batambeshyera se. Batambeshyera. Yewe nawe buri munsi wanyoye uvumba we ntagira na rimwe ngo avumbye. Igitangaza bihura ariko ubundi umuntu w'umugabo akubitirwa iwe pe. Yewe nta gasuzuguro katari kari. Bigorere baransuzugura ariko nanjye ntibagira ngo ndimbwa. Bazaba bareba. Anyishoboka. Siyango igenye yo bavanyemo. Naho ubundi nutisubiraho no kukwica bazakwica. Ariko ubwo rwose wakwihannye kuko amayira kigendwa. Ariko ni icyo. Aha reka mfe kujya kugushuriza amazi na hato utamfana ngo nanjye ndumurishe. Ariko Abantu banyishe, ariko ni akazi kabo, bihorere. Ejo mu gitondo, ejo kare kare. Ariko riginya ryavuyemo iringi banyishe n'impamvu rwose. Hegenye iri n'iri ngiri, yose bayarandaguye ihora. Ariko ejo mu gitondo azindukira kwa burugumesitiri, barege gusa, nta kindi. Nta ewe, izi nkwi ntabwo zizapfa ubusa. Yego, injira. Baramutse bwana burugumesitiri. Waramutse Rusisibira. Yego. Ba bantu bari bitabye. Nibinjire. Mwinjire. Mwinjire. Ngaho Rusisibira, nyureka, vuga ko byagenze, gira vuba kandi. Basanze iwanjye, nta kintu twavuganye, nta kintu nabatwaye, sinakubwira. Banyenzaho, bansaba amayoga ngo nimbahe ku mayoga nahishije, mbabwira ko rwose nta nzoga nahishije. Ewe, sinakubwira. Uyu nguyu aratangira, uyu nguyu muri hano, uyu nguyu. Komeza. Ngo yangurije amafaranga ngo ninyamwishyure, ngo nabajye kwisengerera, mubwira ko nta mafaranga yigezamo. Uyu nguyu nyababiri nawe araza ahimba ngo yandageje inyana. Ntayo yaguhaye? Habe gusa kuko wowe urumva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo muture n'abagabo mubibamenyeshe. Uriya byanafashe yarahimbye. Rero nagiye kubona mbona bwa mbere na mbere, ngiye kubona mbona azanye isuka. Shabura narahimbye, ntabwo. Ceceka, hano ntabwo ari mu isoko. Burugumesitiri, nanjye nyine nari muragije. Mbabwiye ko muceceka, nimuse wongera kuvuga ahubwo ndamufunga. Ngiye kubona mubona epfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi, ngo arimo arahinga, ngo twarawuguze, ngo yampaye 20,000 byahehe. Burugumesitiri, ko uzi ko umurima ukomeye koko, ukemera gutanga amafaranga yawe nta bagabo bahari, cyangwa se ngo ubimenyeshe n'abategetsi nkamwe. Mujye hino mw'abanyarwanda, uyu mugabo ntimwamukubise koko? Ceceka, ntawe mva nshaka hano. Baramukubise cyangwa ntimwamukubise? Ni inama bagiye. Rusisibira, nawe ceceka. Bwana burugumesitiri, twaramukubise kubera ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo, twaramukubise. Wowe witwa nde harya? Njye nitwa Muriyana. Umugabo Rusisibiranya namugurije amafaranga 1000, ambwira ko nagurisha ikawa azazayanyishyura, haba none ngiye kuyamwishyuza atangira kumumerera nabi, arahakana aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa nde? Njye nitwa Nyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka, nyimuha ku manywa izuba riva, ngiye kumubwira ngo ansubize inyana yanjye ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene, antera utwatsi, inka arayihakana. Njye nitwa Byanafashe Kirimenti mwene. Wanafashwe? Mwene. Oya, ntabwo mbyumvise neza, ngo witwa nde? Byanafashe Kirimenti mwene Ruterwa rwa Nkoma amashyi. Sa sekuru zawe nshaka, usubiza ibyo nkubaza gusa. Uyu mugabo twaguze umurima, amuha amafaranga, namuhaye rwose amafaranga 20,000. 20? 20,000 ndayimuha, hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha. Mukumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi? Ngaho bambarize. Buretse ngaho noneho nimuzane impapuro z'amasezerano mwagiranye, niba hari n'abagabo mubavuge baze kubyemeza. Ngaho wowe muri hano gira vuba. Umva agiye rwose, Rusisibiranya yarasanzwe ari inshuti yanjye, namugurije amafaranga 1000. Mwintera igihe, nababajije inyandiko, niba uyifite vuga, niba ntayo kandi nabwo mbwira. Minisitiri, kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko mfite. Agenda Nyababiri. Nta n'abagabo. Wowe bise byanafa, gira vuba. Mva rwose, umugabo twariho tuganira, tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo, nkaba rero rwose nari mukeneye cyane, muha 20,000 byanjye. Waguze umurima nta bagabo bahari? Ndagapfa ntabyaye. Nta n'ubutegetsi bwa komini? Narayamuhaye pe. Oya, nushaka ko inaryangomera za Nyabingi, ubutegetsi ntabwo buzireba. Mwese mutega amatwi, mwiyemereye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo Rusisibiranya, kandi mumukubitiriwe mu rugo. Igishyura cyari cyatwibye. Muceceke, fata amategeko ngiye kubagezaho, kandi wongeye no gusakuza hano hari ingufu za komini. Imyiregurire yanyu nta shingiro ifite, nta bimenyetso mwatanze. None rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishyi y'akababaro, byanze bikunze 3,000 kuri buri muntu. Bitatu. Nababwiye ngo iki? Ibyo rwose. Nababwiye ngo iki? Bigahabwa uwagira urugomo ari we uriya Rusisibiranya. Mukava kandi ari uko muyatanze, ntawe urenga aha ngaha n'umwe. Bitabaye ibyo ngibyo, murafungwa kugeza igihe muzabona ayo mafaranga. Mwabyumvise? Yego mutware, twabyumvise, ariko tubabarira. Uretse ko munatubikiranije, hanyuma ayo mafaranga twagenda. Nategetse, byarangiye, kandi ibyanyu byose nabyumvise. Twazayazana ejo. Yego mutware, ntawuburana n'umuhamba, ariko rwose mutubabariye twazayazana ejo. Ese ubu ngubu hari uterwa yiteguye? Ejo twayazana rwose. Twari tuzi ko ari twe. Noneho rero mwe muhagaze gato, ni ukuyazana yose uko ari 9000, nta n'umwe agomba kuva. Ikawa ntabwo zari zuma. Oya, yahe Rusisibiranya uwo mwasagariye? Kandi nongera kumva n'undi rugomo rubaturutseho na gatoya, nzabafunga nta mbabazi, nta n'imbabazi muzagirwa na gatoya. Nzabacira amafaranga ntayo ngayo nyakubye kabiri, mubizirikane. Murumva? Mwumvire mubi, mugende. Ariko se? Muzogenda munsiza iki po muze muzagaruke ku nzezero mwikosore, mwihute se muvanga. Kuriya mugabo natwe yaraduhemukiye. Ntabwo ruryoshye cyane, numena igikombe cy'abandi, ntabwo nkimena, shyira aho ngaho. Abaswa n'abatsinze barakaba ubundi bariya baginga baburaniye hiriya narabiye Rusisibiranya, sinareba iki n'uwundi uzabitekereza nzamugarika. Kaneke n'agacupa muri amafaranga asigaye, ndabona atangiye no gukendera, zapfa rwaje Rusisibiranya. Nze nabyara usha zanabyara ninywere, fungurira. Noneho binyuze iby'inyota ntimanuka. Komera Rusisibira. Uramutse ngurinze. Muraho neza? Yego. Ngize n'akarenge, ndabona uticaye hose kandi inyota imereye nabi. Ahubwo usanze aribyo navugaga. Navuga ko akira avuga ko inzoga umuntu anywa wenyine itamanuka. Si byose. Hano umuntu anywa wenyine ntakajyamo. Yewe, wampaye byeri, nzaniye indi n'ikirahure. Ikirahuri nashaka cyihorere, nanyweshe. Ntacyo nywesha. Nanyweshe icupa none mfite inyota cyane. Ibyo noneho ubwo aho ndi rero muri nzira mpereza nanjye mpereje. Muri iyi minsi Imana yaransekeye. Ndabona ufite akanyamuneza koko. Muri iyi minsi nzi abantu nagushije amafaranga, abantu babaswa bampaye amafaranga rwose mu buryo ntatekerezaga. Bari bakurimo ideni se? Reka da. Ni abantu basigariye bantera iwanjye, baranoza, barandishye, baranigagura, sinakubwira. Baragukubita? Barankubita. Dore amafaranga tungana n'ibihano babaciye. Baguha amafaranga? Kugira ngo n'amafaranga 9000. Ye? Wagiye kubarega? Ariko si uzi ukuntu bangize. Aya menyo, aya ngaya haruguru aya. Yo, aya ngaya baratikaguye. Uzi ko ntari narebye? Ahubwo ningira Imana azafata, naho ubundi bari bamaze muta. Nizeye ko babahamye bihanukiriye. Burugumesitiri yahise abaca ibihano rwose, kandi bahise babitangira aho ngaho bihorera. Ariko ahubwo buretse amafaranga asigaye, urumva ubwo ntabwo barayampa yose. Niba yampa nzagutumira dusangire tumwe dushishe, ariko uzi ukuntu ngukunda. Tuzanaganira. Sha, iyo washa wari ukiri muto nagushingiye umukobwa wanjye w'imfura munganya inka. Wamunshingiye se ko mfite umuhungu bangana? Ngaho si ibyo se nyine, noneho birahuye. Ukabona ukaba mwana wanjye na bwa bucuti bukajya ahagaragara. Nta kibazo rwose. Numva se ko umwana wanjye ari munganya inka? Ni munganya inka. Nkamuguhe rero. Ko arahanda akica wampaye inka y'igitare. Nzamuguha nanjye mba ndoga data rukaza bigondo. Enda rero. Enda rwose. Ndagushimye rwose. Sijye sinjya mbeshya. Reka ni ntahanda abwira umuhungu wanjye. Yitwa Rutinduka. Oya rwose. Ni umusore w'intarumikwa, sinzi niba umusi. Hari abana wese nyebewe. Si uwo musore ujya unsengera urwagwa ruryoshye epfo hariya? Ye, nu uramuzi. Icyakora nta nka ntunze maka na ka kanyana waruzi hambere aha kishwe n'inkubasi. Kazize inkubasi mbese? Karapfuye. Cyakora umuhungu wanjye afite amafaranga da. Yambwiye ko ari nayo azakwa. Ubwo ushaka inka, ayo mafaranga umaze kuyabona wayagura inka. Yewe, mva ngura inzira sinjya ndushya. Yanshakira nta kibazo, dore ni 20,000. 20? Gusa. Nzayashaka. Urumva? Maze na bya bindi bimwe bajya mu byo kuzarira. Birorere. Birorere rwose. Uzi ko uri umusirimu? Ni impamo. Umukobwa wanjye nijye bamwibyariye. Yewe, nijye mutegeka. Uzaza umunsi rwose witeguye, ariko wabimenyesheje. Nzakumenyesha ubwo. Maze mukwe. Nanjye nzabwira inshuti nke zanjye mfite. Nkeya. Nkeya. Nta nubwo nzirwa nitwerereza. Mfite ibitoki byanjye bikomeye. Yewe nzashaka n'ikigage mbese nk'ibibindi nka bibiri. N'amakazi atatu y'ibyeri. Namwe kandi muzamwitwaje impamba. Maze muzaze tujye mu misango. Ega ndumva we warabyiteguye. Rwose. Urakoze rwose nzagutumaho ndumva nta kibazo. Uzantumeho rwose. Nzareba uwo muhungu wanjye wajyaga yitwaza ngo yabuze abagenera. Abageni se baburiye he ko abageni aribo bari ahubwo? Ni urwitwazo. Reka nanjye nanitwaje agahamba. Ngura kandi gacupa hanyuma dutahe. Akazane tugasomera. Dore burije kandi atahana kure. Twawundi uzana inzoga hedi watuzanye inzoga ra. Nazana inzoga. Tuzana indi nzoga. Amafaranga ko ari ayacu. Uraho neza Rutindo? Yego. Iza kuzwe. Iteka ryose. Amakuru y'iminsi myinshi ra. Ni meza di. Ese ko mbona wambaye neza haryoshye uyu munsi sinzi ukuntu byagenze. Koko se use si bisanzwe. Ndabona bidasanzwe uryoheye ijisho pe. Noneho wa muntu ndakona ariyica. Wowe se. Aha simuvuze nzamuvumba ubwo se nugushaka kunyinja. Ahubwo mbwira rero waho ugiye ndabona wabikira atari gusa. Ngiye mu mise wese ko ari ku cyumweru uyu munsi. Iyo misaso utajyaga wumva ubu nibwo wibutse Imana ra. Ari nsanzwe nyumva da. Ndetse hari n'agacuti kanjye ngira ngo tuze guhora misa nisohoka. Byaba ari ibya ahubwo. Byose nkubeshye. Ese ako gacuti ni kandi umungu umutima ra. Nukuri ndakakunda di ntukazi se. Mubwiye nande se. Kare wajyaga kumumbwira nuka wamumpishe. Ariko urahisha ye. Bamisho wavango ni inshuti yanjye none umishe ni yawe. Ha, nzaba mumenye. None se ko uzatinda ukabimenya? None se wambwiye nyine ko nzatinda nkamumenya. Erega ngo n'uzaheka ntumwishurumye. Kubizi se. Inshuti kanjye nimunkanye nka Filomena. Filomena uriho kwa Rusisibiranye. Yewe uriho kwa Rusisibiranye. Burya se si mwiza di? Mbega ngo urishuka. Nishuka se nishuka. Sibyo se. Uzi ko wasitsa n'uvuye guta nyina. Urashaka kumwambura wese kandi kabahungu ubu mwaje nk'iya bitanu. Wese wehe ko ari uwanjye. Mama shenge. Ndetse n'ejo bundi buranzajya kumukwa. Komera gusa. Se ntiwari ubizi. Simbizi da, njyewe icyo nzi nuko uwo mukobwa yasabwa akanakobwa. Akaba yasigaye kujya mu kiliziya gusa. Reka ari kuribeshya. Ntabwo nibeshya rwose ndavuga ibyo nzi. Ubwo se ni ishyari ugize ko atari wowe nisabiye? Ishyari ry'iki se? Nta shyari mfite rwose. Ubwo utangiye kubwica rero ntukibwishe ye urarishwa n'ubusa. Rwose dufike. Ntukibwishe abakobwa b'ubu ndabazi. Marashege mubonye mugenzi wanyu yasabwe cyangwa hari umunuganuga. Ngo tugere ku kisi. Aha, cyane cyane yari wo mu rutubukuru. Reka ye, ubukuru sara bo babwanditse mu gahanga. Se ntabwo muzi ko mwibarura ry'ubushize basanze muturutu bwinshi ra. Kubaruta ubwinshi se n'ishyari bihuriye. Aha, wate waharira ayo magambo yose uvuga nta igituza rwose nta shyari mbafitiye. Yewe keretse hari amategeko natwemerera tukayatwishakira utunyana tukagerekaho n'abakecuru. Abakecuru bazasabwe n'abasaza ikibazo kiri he? Yewe ndabona uwo mukobwa yagutera ururondogoro. Ese ko mukunda? Ndetse ukava wanavuga nabi reka nkureke. Naho ubukwe ntabwo nishe wakagira imana. Warubwisha ahubwo ntabibamba. Ahubwo reka nkureke mujye kubonana nzaba mbona muntumira. Ndabona na Foromina wawaje. Niwe koko. Reka nikuremo akanjye karenge. Ngaho genda atanagira ngo hari nibyo nakubazaga. Ngaho genda. Genda. Muraho Foromina. Uraho neza Rutindo. Yego. Mukomere. Amakuru ki yanyuze? Ni meza. Se wari waje mu misa? Se Filomena wari urizira ko n'umisa aribwo bwa mbere urinyise? Ntakumenye se namenya ndedi. Yego. Ubwo ntiwigiza nkana? Yewe ndagiye abo tujyana batansigaye. Dore n'aka kanya se uragiye tutaganiye? Ndihuta cyane. Yewe nashaka ko tuganira cyakora. Oya rwose ndagiye urabona biriya bisozi nabibaragura njyenyine n'iki kizuba kandi dore abo tujyana baransize. Ngaho genda niba wihuta usibye ko nashaka ko tuganira. Ba rwose ndihuta. Noneho hakira aka kandiko uze kukampera muzehe. Kampereze vuba nihuta ahubwo abandi batansiga. Dore bamaze kurenga. Kandi nanjye mfite abashyitsi muhira bataza kuza bakambura. Ngaho genda ariko nizeye ko ubutaha tuzaganira. Ngaho wirirwe. Wirirwe. Naho ubutaha. Yego. Bigiye kunoza. Twagize umugisha tubonye agacyo. Imana ibigiyemo ariko. Aho ntiyari kubye mpaye n'ubu. Nyiriwe papa. Uri muganye? Yego. Iriho? Yego. Hari umusore umpereye runo rwandiko ku kiliziya ngo ndubazanire mwakire. Yewe? Uyu musore kira. Musore uguha urwandiko ngo unzanire. Ku muvandimwe wanjye Rusisibiranya, banje kugusuhuza mugire amahoro. Nindera nk'uko twabivuganye kuri ya magambo nkubwira ko nzabigeza ku muhungu wanjye nkabona kukugezaho igisubizo kinonosoye ndetse tukanabifangura vuba. Umwana wanjye yabisamiye hejuru kandi aranabyishimira cyane, ngo ahubwo nguwo ahubwo nguwo umukobwa umuguye ku mutima. Yamushimiye ubwiza, amushima umutima n'ubwitonzi. None rero unyitegure kuko twabisezeranye, nk'uko twabisezeranye ko nzabikumenyesha hakiri kare kugira ngo nze gusaba nkanakwera rimwe. Itariki idapfa idakuka ni ya 20 z'uku ya 20. Nkazahagera mu masaa 4, nkazahagera mu masaa 4 mu masaa 5. Ndizera rero ko duhuje kandi ko iminsi isigaye ihagije ngo witegure. Ni jyewe nguri nzira Claudiane. Yewe Rumina, Ruminata. Karame. Yewe ra. Ndaje. Ari kuri he? Banguka ye. Ndaje ndeka hariya mu gikari hari utunyabusa tw'utugori nari nanitse. Kugira ngo turebe ko tuzabona akabuto. Ubwo nitwo nari ndimo gutera inyoni ziva muri biriya bivumo. Nuko. Maze rero unteze amatwi? Babahunguze kubabwira bancire bya bitoki. Babice none kugira ngo bizabe byumutse babitare. Urumva? Kandi nawe nike y'amasaka. Ku itariki ya 20 dufite abashyitsi. Bazaba baturutse he abo bashyitsi urinda kwinikira no gutarira? Yewe uyu mugore uzababona yewe, dore ko abagore mubaze impigi n'akayihatse. Uzabona baje kandi n'amafaranga yanjye ntuzayakoreho. Nzabasengera byera amakazi 3. Yego noneho ga ndumva bazaba ari na benshi koko. Ni benshi nyine. Aha ese ko buri gihe ukunda kuntunguza ibintu nuko nyina nivugira mukangira nayo. Ni ba mwana wawe se uzawuje da? Ni ba mwana nyine gusa urumva atahishirwa. Muraho yemwe bahano? Yemwe bahano? Ye, muraho. Mbese muraho namwe? Muraho neza? Yego. Ngurinzi. Muraho Rusisibira? Muracyaho neza ra? Ni amahoro? Nimukomere. Nimukomere. Amakuru yanyise. Meza. Kare kumana. Ngwino nkwereke abantu tura banguka. Dore turunguwe. Muraho nayo ha? Muraho namwe. Namahoro se? Namahoro. Muraho nayo mwa? Muraho neza. Amahoro. Komera komera. Ntujye ngo nawe kurangarane. Naye nkirangare kare kumana. Turadisi muturi n'unguvu bagira vuba. Nuko. Nikwe. Kose nimutambuke. Kurinzi nimutambuke dore dutebe nimicare. Murakoze. Micare icara nawe. Naye nariwe. Nije rwose nimukomere. Muraho ariko se? Muraho neza. Nimukomere mukomere. Yewe ndabona turi aho. Hadi turaho da. Mwihangane. Kari kumana. Karame. Mbwirira Illuminati ari. Mbwira Illuminati ari bicazanira babashyitsi ariko siko mwabarangaranye. Illuminati mempereza. Ko babashyitsi mbari bicariye. Kira ngo ninzi. Murakoze murakoze. Nimure mwica ukanyota. Yewe kari kumana. Karame. Nyaruka umbwirire Apollinaire hepfo aho ngaho. Umubwire ati ngwino babashyitsi baje. Ubutumwa mbwira banguki. Ndamubwira. Abandi bone bashaka baza cyangwa barorere. Umusaza ni warumbabaje. Muraho muraho. Apollinaire mbese ugeze hano? Yinjira ngwino hita tambuka. Mukomere mukomere. Reka ntutinze. Ariko nari ngutumye umenye munyuranye nyine. Duhuriye hano ku irembo. Icara dore ngaho gatebe. Kamanzi nsuhuza abashyitsi. Muraho muraho. Muraho Apollinaire. Murakaza neza muri isanga. Mukomere. Muraho muraho. Nari ngwibagiwe. Hariho nyiri rugo. Nyamaze ndabasaza. Mukomere. Mwicare kandi mwakembe nabahaye mwinshi nyota. Ariko se ubwana Rusisibiranya abo basisi bagize hano ryari? Tugira ngo sibo bari bakigera hano. Nuko bari bakigera hano da. Ahubwo usanze rwose aribwo bakimara kwicara na kayugureba na gacuma ka mbere. Ariko Ruminata sinamubonye. Ruminata arahuze ariko wenda mukanya nabwo araba yaje kuko. Muraho. Yaje ubu. Ho ntimwagize ngo nabarangara. Namuvugaga. Hariya mu gikari. Suraho Rumina. Muraho neza. Yego. Muraho muraho. Muraho. Mukomere. Muraho namwe. Muraho. Muraho. Yego. Mwakire. Byiza rwose. Hereza na nuriya musaza. Rurengetse da. Anambuye abana. Rusisibiranya rero nabasabaga ijambo. Gusa nta kibazo. Ubwira umuzi ntavunika. Wambwiye ko ufite umwari, nkubwira ko mfite umusore. Uramunyemerera ndetse tuvugana n'umunsi none naje. Abangira ngo niba munyemereye ngire n'ikindi navuga. Nguri nzara nta guciye mu ijambo. Ibyo koko twarabivuganye. Umugeni ndamuguha unyemera kuzazunza n'inkwano. Nano mu magambo make nicyo navugaga. Hasigaye komeza amagambo yawe. Murakoze rwose. Murakoze rwose turabashimiye. Turabashimiye pe. Ni mwere mwana. Nakubwiye ko nta nkamaka mfite ariko icyo mfite kirayibyaye. Niyo mpamvu nahisemo kuzana inkwano nimwakire. Mpereza. Mwakire. Kandebera kiri muri ibahasha. Yewe kari kumana. Karame. Mba rero inkwano ntawishe bakwe n'abasangwa mbarira kari kuma. Barero ndebere. Rwose ndacyako ari byiza. Bose bayabone. 10 bare neza ntubareranye. 1 12 13 14 14 16. Yego nibyo yego komeza ndareba. 18 18 19 20. Mereza. Ni 20,000 byose hamwe. Inkwano rwose iruzuye. Yewe Rumina. Akira. Jya njya kubika. Akira genda mbikire. Kuri nzira rero. Ndagushimye rwose. Nimpamo. Amasezerano twasezeranye urayujuje. Nanjye singutenguha. Umugeni uramuhawe. Nibyo rero rwose. Ahasigaye. Mungwe kuri aya mazimano. Muri isanga rwose nimushaka murare ni iwanyu. Akira. Murakoze. Aha rwose. Pe. Nta kindi kibazo. Nibyo koko turisanga turi iwacu. Sindakubeshya. Ariko twasize amatungo n'akarere ka Ntukayobe si bugufi cyane. Ndabizi. Akira. Ubu kandi hari n'abavandimwe bafite amatsiko badutegereje ngo tubagezeho uko urugendo rwacu rwagenze. Oya ni mwirata na wundi by'urugendo by'urugendo rwose nta kibazo ndabizi ntabwo ari hano ariko rero mushatse mwanarara. Mama ntabwo rwose mbaheje. Twarara da. Rwose ni iwanyu. Akora intabisiga ntiyabisanze wakwishinga kakayoga ntiyataha. Ndabona kanaryoshye rwose. Kararyoshye mba ndi umwami. Mwatwakiriye neza turabashimiye nimureke tubasezereho. Nibyo. Twabashimiye rwose na n'ubu turacyabashima. Nanjye nabashimiye n'impamo ndabona nta kintu nabyongeraho. Ndetse turanabashimira abo twasize imuhira ku byo mwadukoreye. Ntako bisa. Nibyo rwose. None umunsi uciye ikibu. Byiza nuko twataha. Nibyo rwose reka tubaherekeze natwe. Yewe Karikomana ari he? Ndi hano. Zana za nkoni z'aba bashyitsi ba gira vuba ariko. Zana inkoni zabo. Ariko urangariye ibiki? Muhereze ngurinzi. Dore inkoni yawe. Murakoze. Mbashakiye na bya bibindi. Nibyo rwose murakoze rwose mwagize neza kutugenderera. Hasigaye ubwo ngubwo naho ubutaha. Umugambi ni uwo murakoze rwose. Ngaho murabeho. Ngaho nibabahere. Mureke mbaherekeze. Tubageze ku irembo. Nizere ko muzagaruka vuba. Tuzaza vuba rwose. Nta kibazo. Mwatugejeje hano ko mbona bwije mukareka tukiba. Maze rero uri nzira we. Yewe murabeho neza. Mubeho. Bisisibira umugambi ni uwo nta kindi rwose naho gutaha. Iyo rwose. Ngaho murabeho. Ngaho. Musigare amahoro. Ubwo naho gutaha. Ariko rero Rusisibiranya ibintu ndumva bitandimo neza rero ndakubaza tugeze mu rugo. Koko se ndabona ukimubwira ra. Reka twicare nkubase hamwe mfase na kagwa kanje nahoranye. Nizeye ko atari ibi ndumva binteye amatsiko ye. Cyakora kana kagwa kari karyoshe uretse kuko ahubwo mpereza aho nanjye ugize uko ntanyoye cyane kunywa nyifite kariya kazi. Maze rero Rusisibiranye kuri manganya ntabwo tubikuna amanambu y'abana nta nubwo mu muryango wacu byahozeho kuva na kera. Ndabizi rwose kuva na kera turabyanga. Ndabizi. Ukoze ibyiza nagushima mbanambu y'abana wakora ibibi kandi ngakugaya. Wa nibyo ngakubwira ko hari bibi wabuze ubwenge ukikosora kuri mukuru se kandi nico mbereye mukuru. Nabonye ibintu nzubira ibindi ariko ngaha nabona ubukwe buntera akantu mwokabyara mwe mwokabyara akantu se gutekana ni kantu ki cyangwa hari bwaba ari uburondogozi bw'abasaza wenda aho nabyo ibintu bikaba simbimenye wumva iriminata wawe ari kubyumva ndetse n'uyu mwana wacu munganye ngarahari. Gusabe rwose wihute kuko numva urantindira. Reka ngubwire mba nambuye abana. Gerageza rwose. Reka ngubwire. Ni mpamvu rwose kuba uri umubyeyi ugashaka gukosa umwana wawe ubugira kabiri. Ubugira kabiri? Ahari ubwa mbere bwaba bwarapfuye simbimenye. Ariko yuko ubukwe bupfuye barakoye bakuranura. Ariko ubundi Apollinaire ntabwo uciye mu ijambo. Ibyo nabonaga bitakureba. None hari icyaciyemo simbimenye. Aha. Ni nkibwiye giye Rusisibiranya. Uko gukwekeranya niko gutuma mvuga rero nibariza. Bikaba byantangaza turi abaturanyi kandi dusanzwe tubana. Nta birori na bimwe byanyumvezwamo. Maze ibyo bikaba simenye igihe byabereye mba nambuye abana birantangaje ariko murambwira ahari muransobanurira. Njye numva giye ibyo bintu mwokagira Imana. Yewe ngeze amahirwe n'uyu musaza akaba ari hano koko. Ndetse akaba ari nawe ubibyukije ubwa mbere. Ubwo se urashaka kuvuga ngo iki? Yewe ndakwiyamye nawe kandi ndakwiyamye wa mugore we. Nawe se ndamubaza akanshira mu maso. Ariko umugore ararwaye. Ibi byose, yewe, ubu bukwe yarabuntunguje rwose. Ahari ndetse si ahari, ni uko yabonaga ari mu makosa. Bandumwambi mbandumwambi. Amakosa ki? Amakosa ki wa mugore we? Mwigeze mubona umukobwa ukorwa kabiri? Umvugaho amakosa, wambonyeho amakosa ki? Uwa mbere si iyo hagize ikiba ko gupfa k'ubukwe bisanzwe, nibura ntibabimumenyesha akajya kwisabira ahandi, cyangwa bakamurimurira ndetse bakamusubiza Mwana umwana wanje, yaba mwana yaratanze. wanje, ndawa. Yewe, mbabwire. Bagenzi we, ibi bintu biranyobeye rwose. Mbabwire, mugomba Yewe, kwa nako iri nta handi naribonye. Iluminata rwose, Nta handi ndagusabye imbabazi byabaye. rwose, ibyo bintu ugumya kumbwira ntabwo mbyumva. Nyamara aravuga Umva. ukuri yewe Rusisibira. Ahubwo mugomba kuba mutanze mwebwe. Urumva, nta nubwo muzi rwose nicyo nshaka kugeraho. Mushakaho iki? Mbasabye gusa yuko mumpa amahoro, nta kindi. Umukobwa ni uwanjye ujye Rusisibiranya. N'uyu nyina usakuza ntacyo yabihinduraho, nta n'ijambo rwose, naramukoye. Ariko ugomba kumva inama. Nta nama numva, kandi nanakomeza iri jisho nzarinoboramo. Iki nzarinoboramo rwose, nakwirukane. Twakubwiraga niba udashaka kumva Apolinari, ni ngusabye akazi imbabazi. kawe, Umukobwa mwana. wanjye ninshaka nzamukosha na gatanu. Uzabaye wifashe. Uzagira inge nyemera Ni azajya akazi kundeka. kawe, Ibyo ni si akazi ibitinya kawe. gusa, nzarubona kandi mutsinde rwose. Jye mbabwire, Rusisibiranya mbakurira inzira ku murima. Urumva? Ndumva, Niriya nka mwana mwebwe wanje, ndumva. niriya nka muvuga muzamureba niyo nzayiheza. Uzayiheza? Ijya nkwano Oh. nzayiheza. Ewe. Ndetse n'ibirimba n'ari amafaranga 20,000 batanze ngo ni inkwano, nayo nzashyiraho data yagiye. He? Nimushaka mushyire umutima mu nda. Nturabona n'uyu mwambaro uvuga ngo wahashye kuri ubwo buryo, nintamenya simba narawakiriye. Nongere mbivuga Ngo ndyungemo. Ngaho vanamwe. Nongere ndyungemo. Ngaho yivanemo. Mbivuge mbisubire, urabage wifashe. Yambura ijugu gutya none uri kuvuga utyo. Twabyaye benshi, twabyaye benshi, mwoka byaramo. Rwose data, uyu ibyo akora rwose nanjye byaranyumve. Kandi Njye kwa mukobwa we, simbyumva rwose. Ndakwiyamye muganye. Ndeka mwana. Ndakwiyamye. Njyewe rwose Ndakwiyamye we, niba ushaka no byanyobeye. kwishingira uzijyane. Icyakora ni akazi ke, azabyibonera kari kera. Kubona aho azabona natihana. Apolinari. Apolinari rwose. Gusa nuko Mbabarira nanjye utahe. mpemukira. Ndatashe mwana Ntabwo wawe. ari Ntahe. ukungirira neza Nagutumiye, rwose, agenda naguhaye anteranya inzoga, n'abasore b'imihanda asigaye yose. taha. Ndeka rwose, Bitanakuza aradushebeje kuduteranya. mwana. Ndatashe, ariko ntashe mbabaye mwana wawe. Reka nigende. Naho ubundi nzaba ndeba. Taha rwose, mbabarira. Reka ngende ku mahoro mwana wanje. Ni impamo. Ariko nzaba mbari nyamwanga kumva ndiyanze kuba. Igendere rwose, bitaduteranya. Ta genda, agasaza kavuga n'ibyo katazi zabikize kaza kwita mu mata nk'isazi. Ke. Nyasiro, kuvuga ari ugutaruka, kuvuga ari ugutaruka, muragenzwa n'amahoro? Yewe, ni amahoro. Ejo hari umuntu wo mu byinaha yaciye hakurya hariya mu rw'iwacu mu gutumaho, avuga ko nzanyaruka nkaza kukureba. Cyakora niba yarantumikiye simbizi. Wese namubonye. Uretse ko nyine ngize amahirwe nkaba mpababonye, mpabasanze muhari, mwahinze hafi. Ntabwo yahageze rero. Reka ta. Ah. Yari uw'amahoro se? Yari uw'amahoro, ntacyo namubwiraga ko nzagera hano. Yandi ntazasanga mwagiye kure. None ubwo atanahageze ntacyo bitwaye, ubwo mpabasanze. Ni byiza rwose. Cyakora nyine usibye ko naje kukubaza igihe tuzagira kuri komini kwandikwa. Umuhungu wanjye yarasheze ngo iyi mpeshyi itaha nibwo ashaka kurongora. Koko? Nanjye ariko ndasanga nta mbogamizi da, ko amasaka azaba yeze se n'imicyo kandi izaba iriho. Umuhungu wawe? Yarasabye se? Sangana mpino. Ntumuzi, ni umwe mukwe wawe mvuga. Ugiye se ngo ndivuga ni ubuhe? Umukwe wanjye? Ko numva nta mukwe mfitera. Ni umuhungu wawe se wasabye iwanjye? Rwendeye se ntabwo umuzi? Niba muda. Sangana turi kumwe. Akaba umwana munganye nka ntabwo rwose. Yusufu ngira ndabyumva, simbizi da. Ese Rusisibira, inkuru igiye kuba impamo koko? Inkuru kize kandi? Ubwo se ntiwigeze nkana? Urakomeje? Ugiye kwibarisha ibintu uzi neza? Ariko urandenganye. None se sinzi uwo yasabye. Yewe n'uwo muhungu wawe simuzi. Ubuse ubwo ntazi n'igihe byabera, urumva uko nabuzwa n'iki gutangara. Erega barabivuze ko ngo wajya utinya icyo rubanda bavuze. Bamvuga se Urakomeje se? Ibyo bamvuga byo ni akazi kabo. Gusa jyewe njye nkubwiye ko nta mugeni wawe rwose mfite muri uru rugo. Nta mugeni nigeze nguha. Uwo muhungu uvuga wasabye iwanjye ntawe nzi. Nibyo nkubwiye. Nanjye se n'ubwa mbere umbonye? Ntabwo ari ubwa mbere nkubona, ariko se hari icyo wari wagize umbaza cyerekeye umugeni? Ariko se urakomeje koko? Ndakomeje rwose, ubuse ndakubeshyera iki? Se wibagije amagambo twavuze ahangaha ejo bundi n'abantu bari bahari? Wambwiye amagambo ki? Ayo washubije se birayobewe? Ubuse ari abantu nasanze aha, ari abo twazanye, ye? Si kuri igitangaza koko? Koko? Ariko nahoze ngira ngo urasetsa, none wabikomeje. Ni igitangaza rwose. Ndabona rwose wumumirije neza neza. Cyo ni igitangaza ye. Umva reka nkubwire rero. Amasezerano twagiranye urayazi. Isisibiranya. Njyewe rwose ndakwihoreye, amategeko arahari. Tuzakiranuka. Niba mugiyewe nta masezerano nawe nzi. Hayo mase nta yanjye naguhaye. Nta masezerano nawe nzi rwose, nibyo ngibyo njye nicyo nkubwiye. Nandikiranye nawe rero. Ngwiki? Ntabwo nagukwereye. Wankwereye iki? Hari abagabo. Uzabaza. Ivyo vyihorereye. Uzabaza. Rusisibira. Uzi ko bakuvuze ngo nuko erega nabyumvise ngira ngo ni inkuru. Ngo hari abagabo. Nagize ngo nimbarirano. None uzabazane. Yewe reka uzabazane. Rusizi enda n'inzoga yawe. Ndagiye. Bishyiraho ngaho nyine. Ndayinywa nyine. Ndagiye ariko tuzakiranuka. Abagabo bari bahari ye. Ubukwe ntabwo buzamwe abantu bakeya. Uzabazane noneho. Ibyo byakuzanye kuza kundimanganya. Genda. Reka nkwereke. N'ikibindi cyanjye nushaka reka kigumane. Reka nkwereke rwose ndagiye tuzakirana. Kireke nushaka kukijyana. Uzandumura ye, uzasubiza inka yanjye n'inzoga zanjye. Uzakubaka ndetse. Genda. Si ikibindi kimeneka. Ntayo uzabona. Nanjye sinoroshye. Ntayo uzabona. Genda. Sinoroshye. Babarira. Urabeho. Genda. Ikiro tugende. Yego. Abo mwantumye ndabazanye bwana Burugumesitiri. Twatinze gato ariko kubera ko umupira wigeze kudupfumukiraho mu nzira. Mbwira abo muzanye binjire. Ubwiye n'abandi bahoze hanze aho ngaho kare, amenya ariho bakiri. Hanyuma uzane cya kigabo kiri mu kasho rusisibiranye. Kiravuga. Buri mwinjire. Mwinjire. Icyo nabatumije rero si ikindi. Ndagira ngo nshyire ahagaragara ibyakozwe byose n'umuntu witwa Rusisibiranye uriya mureba. Umuntu rwose wagerageje gushyingira umukobwa umwe abantu babiri koko. Oya rwose ni igitangaza. None ibikorwa bye byose byaratahuwe kubera ayo makosa ye yose ahantu atya ku buryo bukurikira. Icya mbere, gusubiza muri hano amafaranga y'igihumbi indishyi y'akababaro y'amafaranga 500. Ndacyakomeza. Mana ntirenganya. Kwishyura byanafashe 20,000 by'umurima atigeze amuha. N'amafaranga 2,000 by'indishyi y'akababaro. Amategeko ariho. Icya gatatu, gusubizanya babiri inka ye akamuha n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,500. Icya kane, gusubiza Myasira inka ye n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3,000 akagerekaho n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,000. Murakoze bwana Burugumesitiri rwose. Icya gatanu, kwishyura nguri inzira amafaranga 20,000 by'inkwano n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3,000 n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,000. Icya gatandatu, kuriha amafaranga 9,000 by'amande yacishije aba bagabo uko ari batatu. Icya karindwi, gufunga iminsi 7 y'igihano gitegekwa na komine. Nibyo. Icyo gifungo si cyo mwakimbabara rwose. Icyo gifungo rwose nabasaba ko mwakimbabara rwose. Icya munani, yaba atarishye ibyo byose nyuma y'iminsi 30 agashyirwa mu mucamanza, ibyo bikagurishwa ku ngufu za leta, amafaranga avuyemo akishyurwa ibyo byose watwaye rubanda. Oya ndacyakomeza rwose. Mushatse rwose mwaca inkoni zamba. Namwe mumenye yuko ubutegetsi ari cyo buberaho. Ikindi nakongeraho nuko ubutegetsi atari gateranya imiryango. Noneho muri bariya bamusabye umugeni waba akifuza gutunga umukobwa wa Rusisibiranya, we ntabwo yahabwa ibyo ibye, ahubwo yakomeza agasaba uwo mukobwa agashyingirwa, kuko uwo mwana agiye iyo ndebye ko nabibonye nasanze nta kosa yigeze akora. Ubuse se umuntu yamwizera nde? Ndasaba ijambo bwana Burugumesitiri. Buretse Rusisibiranya, urumva ntacyo uri bwongereho urubanza rukijijwe ku byo ari igihugu rwose ntacyo, ariko mwaramukwiye kumbabara kuko ibyo bintu byose ntabona aho mbikura. Amafaranga ni menshi cyane kandi nicyo gihano cya komine uwo icyo gifungo Cy'iminsi 7 niva giye kimbabaje cyane kirakomeye. Ahubwo mwambabarira nkaba nagenda nkareba uko ntagerageza gushaka amafaranga, ariko Urakabura imbabazi, nibagufunge. Rwose ndabasabye rwose. Ahubwo nibagufunge vuba na vuba. Nufunga ugahita utanga ibyo byose, ibyo byose. Usibye ko Myanzuro yasabye ijambo, nta kintu. Rwose muri ukuntu mwangabanyiriza Usibye ko rwose. Myanzuro hari ijambo asabye. Murakoze bwana Niba Burugumesitiri. cyemera Icyo nagira ngo mvuge, bwana Burugumesitiri, Rusisibiranya uyu nguyu yampemukiye yari inshuti, kandi umukobwa we rwose ararengana, ntabwo ari we wabigize, ntigeze abenga umuhungu. None njyewe niba atabyanga nuko yazashyingira uko bisanzwe. Ibyo uzagenda ubyumvikana na Rusisibiranya, ntibigomba kureba burugumesitiri wa komine, kuko si uzaza kugusabira. Murakoze bwana Genda Burugumesitiri. uciye ku mugaragaro uko byumvikana, ahubwo ntibahita bafunga Rusisibiranya uriye vuba, amenyereho yuko nyuma gatumva ahubwo amenyereho neza yuko nta mujyana. Naramubwiye, naramubwiye. Thank you.